Amakuru namaze kumenya, umublogger bita Kabwa ni umukobwa. Ibyo ari byo byose ni igitsina gore, niko bimeze, kuko urebye no kuri platform ze nyine, kuri profile y'imbuga akoresha, hari ifoto y'umukobwa, ariko iriya foto ya Emeline iriho. Ubundi buriya Emeline si we nyiri iriya account. Dushishoje neza, Emeline nazaza asobanura iby'iriya account. Kubera iki hatariho Nyambo? Kuki hatariho Miki? Iriya account, Emeline ndamukemanga, azaza asobanura iby'iriya account. Njyewe nongere mbisubire mu muntu ufite ifoto y'umublogger bita Kabwa, nshyizeho ibindi 10,000. Ay'ubushize nta muntu wayatsindiye, ubwo aba 20,000. Ibintu byo kohereza muri comment, nkabona mwashyizemo ngo utuntu tw'utubwa gute, nk'umuntu nka Kirisizi, umuntu twemera, umuntu nemera cyane, njya kubona nkabona yohereje akabwa, ngo uyu ngo niwe Kabwa. Ntabwo bibaho. Nimwohereze ifoto ya nyawe. Umuntu yohereza ya nyawe mukubita inote y'10,000, ubwo ni 20 nako. Noneho ngewe Kabwa ngomba kumuzana, umva, nzamubereka uve kuri biriya bya Musinga ngo tumuzane. Ndaje mbereke icyo bita kumuzana bya nyabyo. Nzakuzana, urabeshya.